loveless friend. Asa ukuku iyi minsi kuko ndumva rwose ndembeje. Uno kuko kunumva abandi ndi bagenda buri munsi mungiye ngenda zizirikiwe. Imana kuko yagerageje ikanyihamagarira we yakire kare. Uwera mwana wanjye. Karame papa. Wambabore ukaza tukavugana kuko ko numva mukeneye hano rwose. Mbabaruze uze tuvuganire. Hari icyo numva nshaka kukubwira mwana wanjye. Ndaje nta kibazo. Papa wampamagaraga. Nagushakaga ngwino tuganire. Umva iminsi mirongo ishyamana wanjye. Urumva se bimeze bite? Sha, nta kibazo ariko ndumva gatege. Katangiye kugarukamo gakeya. Ahubwo ndabona aribwo urimo kuremba cyane. Uzi umuriro ufite. Oya mwana wanjye. Oya. Kako se papa none waba ushaka kunsiga kandi ubu nari wowe nasigara. Ibyo nababiremo. Oya. Mwana wanjye. Ngwino nkwiyegamije umbwire icyo wanshakiraga. Regeza mukuru nazo. Ariko warembye wanegekaye we uzi umuriro ufite. Oya mwana wa. Ako papa ubu ntushaka kunsiga koko? Ntabwo nagusiga mwana wanjye. Uzi ko ari wowe mfite? Ni wowe mwana wanjye mfite wenyine. Ntabwo nagusiga mwana wa. Icyo nashakaga kukubwira ariko. Mwana wanjye ibyo ntabwo wabimenya. Ntabwo wabimenya ni ukuri. Ariko ni ukuri dore. Iminsi ndumva rwose bimeze nabi mu mubiri. None se ugiye gupfa? Oya gupfa nabirimo. None se ko urimo kumbwira ngo nka Kanyandekwe wigendeye kandi yarapfuye nawe urashaka kugenda? Ntabwo nagenda mu musiga mwana wanjye. Waba umwe muki? Yangane mwana wanjye. Ariko iyo nzu rero ureba mwana wanjye ni iyawe. Ko rero numva ibibazo byose. None se papa ko numvaga bavuga ngo iyo umuntu agiye gupfa ngo avuga ibintu byose, ubwo ukaba utangiye kubimbwira urumva utagiye gupfa? Mwana wanjye yangane uceceke. Iyo umutima uhagaze nta kibazo ugihangane. Ni ukuri komera. Oye urambeshye. Nese ubu urumva reba umuriro ufite. Rero reka njye kupfa kukuzanira ikinini cy'umuriro. Wanjye rero uretse kugenda ngira mbanze ngire icyo mubwira.
Ngaho nguteze amatwi papa ambwire. Mwana uruteze amatwi. Nguteze amatwi ariko ndabona warembye nuko. Witeguye kunyumva. Ndakumva cyane papa. Mwana wa. Ibi nuko aje kumbaza. Kumbaza ku bijyanye na mama wawe. Ugiye kuhambwira. Mwana wa. Karame. Ariko itonde ugire umutima ukomeye. Mama wawe. Kuva yagiye yakubyara yagusize urakana gatoya gatoya aratinyuka arantaze yahise agenda sinamenye n'aho yagiye sinuwa kugeza na n'ubu Yesu we imyaka yose koko ntiwigize umenya ahantu mama wanjye yagiye ntabwo ndamenya n'ukuri aho yagiye nanjye nakomeje nkuruhana mugenda nakumwe ku rutugu njya kugucana inshuro kugeza na n'ubu dore none ndumva None se ubwo ubuzima bwawe ko banduka ntazi naho mama ari ubwo urumva ndi bubigenze ntego umwana wanjye we wanjye aho ngiye kugusiga simazi ushatse ku
kuvuga iki ugiye kunsi gujya he none wanje humura humura ntabwo ndi bugusibwe mwana wa rero iyo bitewe n'ibyo wakomeje bagakumbaza ngiye kukubwira amazina ya mama wawe niyo nibuka aho yagiye ntabwo mibuka mama wawe yitwaga Karuyonga Bonifrida niko yitwaga niko yitwaga none si wabo ni he yabagaye ku buryo najya kumuhigahiga nkamubona ibyo rero rumva ndimo ndaremba none ndumva nanjye nagiye kuremba ngenda ubanza nzongeye icyo kinini wari wambiye ubundi uzema kubwire ngo buryamye ngende nkikuzanire ihangane papa yarembye ihangane nuko ihangane nkizane nawe reka mbe nkuryamishije nge kukuzanira ibyo binini byawe ihangane papa ihangane reka nkuzanire Ukurane ko ako